Ibihe byiza kuri ukurikiye dash dash TV. Uyu munsi turi kumwe na Karasira Aimable tugiye kugaruka kuri umwami w'abami wayoboye u Faransa Napoleon Bonaparte. Haramwe magambo yagiye avuga burya umuntu ushora kumumenyera mu magambo. Uyu mwami w'abami yavutse ku itariki 15 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1769. Aza kwitaba Imana ku itariki 5 z'ukwezi kwa 5 mu mwaka w'1821 afite imyaka 51. Haramwe rero mu magambo yagiye avuga nagarutseho mu kiganiro inzu y'ibitabo by'umwihariko mu gace kitwa ijambo ryahindura ubuzima. Nifuje kuganira na Karasira Aimable mu mbonize ese Napoleon Bonaparte muri aya magambo amwe namwe twagiye duhitamo we abyumva gutabibona gute. Karasira Aimable ikaze. Murakoze cyane dashimo kuma ikaze kuri dash dash. Ya nizera ko burya umuntu ushobora kumumenyera mu magambo yagiye avuga kurusha uko yanakubwira amateka ye. Yego rwose. Nizera kuvuga amagambo ya Karasira ashobora kumusobanura cyane kurusha uko yatubwira amateka ye. Cyane rwose. Urabyizera nabyo bintu. Amagambo mvuga kenshi abarayange mu gihe amateka yo babara nayagoreka amateka bitewe n'uyandika yayagoreka. Ya reka twigarukire ku mugabo witwa Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte ubundi muzi hiki? Nzi ko ari umwami w'abami wo mu Bufaransa washoboye gufata ahantu hanini uretse yuko yarinze apfa yicuza ko atafashe ahangana nka Alexander Rugara. Nicyo mwibukiraho. Ya ni umwami koko ari ukomeye cyane. Hari agacengera k'ijambo ryahindura ubuzima njya navuze mu magambo ya Napoleon Bonaparte na yawe abantu barayabonye amagambo agivuga. Uyu munsi nifuje ko kumenya mu mboni za Karasira Aimable Napoleon Bonaparte mu magambo ye comment wenda wayashyiraho ntabwo turi gufate yose ayo navuze ariko byibuze turagerageza kunyuramo amwe muri amwe. Hari aho yavuze ko itegeko ry'ishyamba uko ikiremwa muntu cyakwikarakasa kose ntibizakibuza kugendera ku itegeko ry'ishyamba. Itegeko ry'ishyamba ushobora wenda kurisobanurira abantu ko nawe uri umusomyi nyega ko wabuze. Itegeko ry'ishyamba numva ari ibingibi bya akarusa kandi karakamera cyangwa ibifi binini bitunzwe n'udufi dutoya. Ni abatabizi mu gifara ni roi de la jungle cyangwa jangoro. Bivuga yuko abafite ingufu iteka batungwa n'abafite ingufu nkeya n'abanyantege nkeya. Ibyo bintu ushobora no kubibona no mu buzima busanzwe no muri ekonomi no muri commerce aho buri usanga nk'abacuruzi. Umucuruzi uvuze uti jyewe ngiye kukupandisha kino kintu umucuruzi distributeur waremera ati niba mushaka yuko ikintu tukigurisha gutya nta kibazo wakigira mu TVA agakora ku buryo at the end uzaza ugasanga TVA b'abacuruzi b'abadetaya bari riterazi nibo bagize gute nibo bamwishyuriye. Bigaragara yuko rwose uko byamera kose icyo isigenda ikora icyo human rights zigenda zikora no gusigiriza no gushyiraho uburyarya bwo kwerekana amategeko yuko abantu bangana ariko nangi na poli waho turumvikana akaruta kandi karakamera ku isi nuko nguko formule no formule nuko imeze pe ukurusha imbaraga arakumira rwose. Hari nawe yavuze ngo uko igifu gikora akazi gake ni kubwo bw'umuntu bukora cyane ariko ibi bibiri no muri filozofi z'abantu benshi cyane ariko igifu burya ngo iyo gikora gake ngo n'ubwonko burakura ngo nacyo gituma ngo umuntu yavuye mu ishyamba no kuvuga iyo ushonje ushobora gutekereza ibintu utatekereza uhazi. Inzara irigisha inzara irigisha cyane. Wabyemera ibyo bintu ari comment wabishyiraho oya inzara irigisha ariko mu comment nayishyiraho nuko harimo bamwe njya numva banabivugaho da ukumva umuntu baramu ariko nukunyega ntaho bihuriye neza no kubwonko bukora ni gifu kuko ibyo turi kuvuga twebwe ni biri biologique ariko ari giye ujya wumva ukumva kanaka baramusetse kanaka izina kwenda ni Karasira bati yimuri ubwonko mu gifu bigaragaza yuko ingufu nyinshi ubwonko bwe buratekereza cyane bitewe n'iki no gushaka ikijya mu gifu. Yako niko kantu nakongeraho. Yakuba se ibintu byinshi wenda bavuga ngo byavumbwe byaravumbuwe nko mu bihe bikomeye mu ntambara mu bihe by'inzara byo wabivuga hiki. Ibyico mbyemeraho ni roi ya Darwin, roi de l'adaptation. Ni ukuvuga ngo bariya babivumbuye siko bose babivumbuye nkuko babishakaga. Harimo bamwe bananirwa kwiyadabuta, bamwe barapfa. Bamwe barashira rwose ariko bake basigaye ni bya bindi twavugaga yuko ubwonko igifu cyabuze kijyamo ubwonko bukora cyane
ubwo ni ukuvuga ngo bitewe n'ibibazo biri aho ngaho ikintu gikorwa n'iki ni ukwihutisha ubwonko bwawe bugatekereza kubera n'icyo bita kosia intellectuel abantu bavuga yuko ishobora kuba mu byukuri iyo turi mu gihe cy'amahoro iba iri hasi cyane noneho twajya mu gihe cy'ingorane iki igakora ku buryo twinazwe kwacu tuba tutabitekereza aho rero niho hagenda havumburwa ibintu nyuma y'intambara y'isi nyuma ya genocide urabona nka nyuma ya genocide yakorewe abayahudi urebye ukuntu abayahudi bahise biyubaka ukuntu abayahudi bashobora kuba baratsinze ibihugu nka bitandatu icyarimwe cyangwa binarenga by'abarabu ahubwo ni mu minsi itandatu numva ira guerre de séjour niba mbyibuka neza bigaragara yuko iyo umaze kunyura muri ibyo bamwe barapfa ariko abashoboye gusurviving ni sirifi survive abashobora gusurviving bari yadabuta neza cyane rwose araho yavuze ngo kabone nubwo umugabo yansaba kumusoma ku kibuno cye nabikora igihe cyose mfite ikintu mushakaho aho byumva gute ya ibyo rero ibyo ariko ibyo ngibyo biva ku mico y'abantu ibyo se ntibiva mu ariko tugiye twajya tunabihuza rega n'ibyo mu Kinyarwanda ni mu Kinyarwanda ntabwo twavuga ngo ushaka inka aryama nkazo neza ni nka ushaka inka aryama nkazo ibyo ngibyo ni amategeko ashyigikira cyane nuvuga ngo ni amategeko arengera kanashyigikira cyane cyane abantu bamenyereye guhakwa ngewe rero ayo mategeko kuri gihe nubwo nyumva icyo asobanura ntabwo ubundi giye guhakwa ntabwo mbikunda ntabwo nkunda guhakwa no guhakirizwa rwose Okay ngo inshuti zigomba kubana ariko zizirikana ko umunsi umwe izo nshuti zishobora kuvamo abanzi bakomeye ibyo nibyo nibyo ubwo subwo bari ubushuti oya bo bari ubucuti ahubwo ubona akomeye bo bari ubucuti ngira ngo nk'umuntu wumvise indirimbo ya Bob Marley yitwa Who the Cap Fit ngo let them wear it ngo some just ngo in front of you the full what and behind they try to eliminate you ikibazo cy'inshuti nyashuti nuko mutirezerifa ni nacyo kintu cya mbere gikomera mwese mu bamuzi ya nyamabanga yanyu reba rero abantu bageze mu mabanga amwe kugira ngo abantu bave muri ayo mabanga iyo hagize akabakomeretsa ngira ngo urabibona no mu makipe umuntu niba yarakinye mu ikipe iyi n'iyi abazaho bajya kuzana uburozi bwa feye abazi ibyo byose ababizi abazi tekinike niba babanza gatatu kabiri kangahe abasirikari abantu babaye bose niba nk'abasirikari barabaye amajenerali abiri atatu bakangana umwe abazi tekinike z'undi ni ukuvuga ngo kugira ngo biranabibira gukostinga cyane too much kuko bisaba yuko usenya sisteme yose nuko ngo abantu mwigeze kuba inshuti iyo mwanganye birahenze cyane bifite ikiguzi gikomeye gisaba kongera gusasira no guhindura ugahindura wa muntu wari uzwi agahinduka undi burundu haraho yavuze ngo sosiyete itagira idini yabimeze nk'ubwato butagira umusare cyangwa icyerekezo aho rero nuko bigeraho bigatandukana na biriya bya Karl Marx we wavuze yuko religion ni opium du peuple ariko ugasanga hari amasosiyete atagira idini Korea y'Amajyaruguru nta dini bagira nta dini bagira pe kandi babayeho neza bo ngira ngo icyo bemera kimiri sungi bakemera na Kim Jong Il bemera abantu batatu bemera kimiri sungi Gradier wa mbere wazanye revolisiyo bakemera Kim Jong Il umwana we na Kim Jong Un umwuzukuru we kano kanya uyu uriho kano kanya nubwo ntabwo ari itegeko yuko sosiyete itagira idini ahubwo amadini ikibazo amadini yica ibintu byinshi cyane ubuse ntabwo uri kubibona yuko muri iki gihe twari turi muri gihe cya corona ko amadini atakoze wambwira ngo hari activity yaba yarapfuye ariko restaurant zo ushobora gusanga hari activity zapfuye yaravuze ngo inzira nziza yo kubingaruzwa mu heto n'ubukene ni ukuba inyangamugayo cyane wemera ko kuba inyangamugayo cyane bishobora gutuma umuntu akena ye baba we bitandukanye na bya bindi ngo umugabo usoma ku kibuno neza nuko ngo uburyo uri inyangamugayo wanga no guhakwa abantu benshi rero b'inyangamugayo bo hafi ya bose urabona nko mu business muri commerce birasaba iki yuko kugira ngo ukire ugira ibyo bita amaguyi ugira amashuguri urabona ngo ibintu urabibindikiranya ukiba imisoro bibaye ngombwa mu gihe batagufasha
nibindi byose ibyo bintu rero byose umuntu w'inyangamugayo we ashaka kunyura mu nzira iri correct mu nzira nyayo y'ukuri kandi biraruhije gukira ni nka byandi bavuga ngo biraruhije kuzanyura kuzajya mu ijuru kuza ngo uko umukire uko biruhije ko umukire yazajya mu bwami bw'ijuru ni nako biruhije yuko ingamiya izanyura mu mwenge w'urushinge eh biraruhije rwose aho nange aho turi kumwijana kwijana niko nayo mbyemera okay uze ngo inseko y'umugore ishobora kuba igisasu cyakirimbuze abagore ariko twigeze no kubivuga hari tuvuga yuko abantu benshi basingije abagore arono navuze ngo les dieux se sont les lions bya Yannick Noah e abagore benshi bagiye bagamburuza abantu no mu gihe cyazamaneko mu muri service z'ubutasi usko umugore ari we wakoze kuri kumwa ku muntu wari umurwanyi cyane mu bayahudi muri bibiliya wa muntu bavanyemo amaso witwa ah izina rye ko rigiyera hari umugabo wari ufite ingufu zidasanzwe kabisa wo muri bibiliya Samson eh ni Samson ko kuba Samson ni Samson ye derira eh nari ya no rugero rwiza cyane rwerekana yuko inseko y'umugore ari igisasu gikomeye cyane wemera ko iteka ngo tugenda twihutiye tugenda twenyine ariko ibyo bishaka kuvuga nk'umuntu wayobye Ni umuntu wayobye cye arihuta cyane umuntu wayobye buriya abafite speed kabisa iteye ubwoba kuko ntabwo bazi aho agiye iyo tugiye twayobye rero tugenda twihuta cyane wabivuza gute n'ubuzima busanzwe isomo ryaba ririmo mu buzima busanzwe biragoye kubona buriya mu buzima nanone narakubwiye bibi kizaminire ubuzima bwawe ni ikizamini kete tuvuze tuti mu ariko no mu banyeshuri buriya abanyeshuri wakunda kubona yatabye HS yarandukuraga induru zikavuga ukabona rwose ari kuvuga ati mumpe izindi mapuru izindi bukirete yandikaho ni rwo rugero natanga naho iyo udafite vision wenda mu buzima ufite urirukanka akarombera Oke, hanyuma ikintu ki wowe ikintu kita cyiza ushingiye kuki? Ibi kintu rero ni cyiza kikaba na kibi bitewe nuko na nkuko nakubwiye umuntu ari nka ma computer umwana yavuka nta kibi nta cyiza bazi. Ibintu byose agenda bibwirwa n'ababyeyi ba mu buryango yavayemo. Niho wumva ngo abahinde bemera inka barayisenga kuko na uvutse bakakubwira ati ni imana dusenga nta wuziri bakakubwira ati kiriya ni kibi kiriya ni cyiza bakanibare bakakubwira turiya muntu araryoha umuntu umeze kuri araryoha wamuhiga kandi udafite umutima mubi ahubwo gusa ariko isi iteye ni ukuvuga ngo rero uko biteye ariko umbajije ngiye kuri gihe iteka ikintu cyiza icyiza ni kibi wenda tuvuze ngo masabari binaririmba ngo se ubundi cyaha niki ku cyiza kidasobanutse ariko byibura ugiye kureba icyiza n'ikibi wareba ibintu byose bikorwa ukajya ubyihiyegereza ukabyishyiraho uti ngiyewe noneho kimbayeho ari iki ese bantwaye amafaranga angana gutya uhita wumva kutakwishima ibyo ari byo byose nubwo wajya kuyafata ariko uravuga uti ngiye sinakwishima ibintu nk'ibyo ariko akaba ari n'ibyo ubona ushobora gusanga wabitorera icyo gihe ntabwo kiba ari kibi Soreze kuri kano kantu yavuze ngo politiki yo kwizeza abantu bitangaza n'ugira icyo ubaha niyo politiki ngo ishobora abaturage abantu bakunda nkunda kuvuga umuntu bita Tiken Jafakure ariko nari nzaguha amakote menshi ku indirimbo ze zose hafi ya zose ni kote aho ngaho yita ngo promesse bla bla ngo toskira konte ngo toske jata jonore croix pas uvuga ngo ibintu byose haba ari programme nziza cyane mu mashuri programme nziza cyane mu muco programme nziza cyane muri siporo programme nziza ahantu hariho hose ni ukuvuga ngo umuntu wiyamamaza akoresha ikintu bita marishya mugeni kuko ntabwo akomeza ngo azagaruke kuri tere nanone agire ejo bundi nabonaga akantu kameze bari bashushanyije k'umugore ari kubwira sheri nakumuga umusore abwira shira tese kutakimpa ama gift bite byawe ko mbona wanyanze byagenze gute noneho ndaramubwira tese gift ukeneye nizi iki ko byarangiye wari wabona umuntu washatse kwiyamamaza gatorwa agasubira mu baturage
ngo ni ngo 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 abahe gift nanone niko rero bimeze iyo politique ni nyaya ahubwo tunanzura navuga yuko Napoleon nuko yari igihangange ibintu Napoleon yakoze cyangwa ni ibintu yavuze n'ubu biracyakorwa ni nkuko batujye tuvugana baba Nicolas Machiavel muri cyagitabo cye Le Prince ahubwo bo kubera kwizera n'ingabo cyane bari bariye mu gihe kitari cy'uburyarya bavugaga amahame yabo ko bayumva ijana ku ijana ubu rero bamwe mu bayobozi icyo bakora ayo mahame bari ya pratika ariko kubera ko twaje mu isi y'uburyarya abanyafari y'abafarisayi bakabihindura ntibabivuge ariko mu bikorwa ugasanga barakora nka ba Napoleon ariko mu magambo ugasanga batandukanye na Napoleon. Ubwo rero narangiza ngushimira nanashima Napoleon kuko gyewe hafi ibyo yavuze byose uretse kimwe ni ikintu kimwe tutumvikanaho cyo guhakwa. Ushaka ikintu kugomba kugiya kushaka inka ko aryama nkazo nicyo cyonyine ariko handi hose numva mu mbonize turuzuzanya turandamumva ijana ku ijana. Urakoze cyane. Yego.